Waraye urahamaze se? Papa, n'ahantu we hashira. Ongera, ongera, ongera. Ndagira ngo nkubwire ngo ibintu nabifate mu mutwe, niba uzi ko unyanze. Rero n'ukuntu nabaye. Wiki kamaze nkagukorera. Amaniga nturi kuyabona, uza kuguterura n'ako kantu k'amafuti. Harya ngo ni akantu kareshya gute? Nta hantu ariko ngo twabonamo mucanye neza kabisa. Aha ngaha tugiye kuhameditira fresh, reba uko akazi tugomba kugakora. Hano ni umutekano kabisa. Umutekano. Hano ibintu byose wapanga byacamo kubera ko nta kibazo gihari. Amujama se noneho emana, ariko mfite ikibazo nyine tu cyaba mukobwa wowe kagigirara aragigira. Hanjye uriya mukobwa mba mbona ntari biryo. Ubibona sha, ukamubwira ukagira ngo amatwi yakomangiyemo ibiti, ukamubwira ati tubyaranje gutya, ngo reka ca iburyo kigaca ibumoso muze. Aba sinzi ko uzamugonda kabisa. Mwana we. Uye. Yananiye ni ukuri pe. Wese kandi wabaye si we ndi kubaza wabaye iki? Gusa wambaye cyane. Ko numva uri no kuntura umushihara, wagira ngo wenda hari icyo turi gupfa. Ubwo sinzi ikikwishe nyine, dore ko yari anatumye ndi no kugwa. We. Akantu niko kakubabaje? Byihorije rero n'ukuntu nabaye. Wiki kamaze nkagukorera. Nari mpfuye pe. Usakoze filime. Nkugire akanama wowe. Umuhungu ni twamufata tumubyina. Akajama kari ku mwongo zose, ariko kimugana umukobwa yakwemereka kuko uriya nta kajama afite. Wowe uramara kubona akabona uri nk'urusenda, buriya nta Wiki? Haragusimamo akadage. Uruse ubu disi sha wasanga ari n'akajama k'amafuti. Wa mukobwa mwana sha, ibyo sinzi kabisa. Ahubwo Oya. gusa wowe uragera. Ikibazo ni kimwe, kumufatisha umuntu uri aho ahora mu rugo, guhura ngo ngaho yagiye guhinga. Ese nta kuntu azajya kumureba iwabo? Wabo iwabo buriya mugari ikibazo bibwira buriya ntitwakwiyunguza se? Twabyiyongoza. Tubyiyunguza. Tugenda tumubwiramo. Mu nzira so basi mujya muhuza. Mu nzira reka kukubwira ngo uramubwira ngo ca iburyo agaca ibumoso. Njyewe ikintu kimbabaza ni kimwe, ndi kugahiga nabi ariko. Ariko nawe nutunga nabi dusoza amazu ushobora kuzaserera. Nta kintu kiba kiri aho kirirwa mu rugo. Adusoza ko muze. Icya mbere ntitwakiruka ngo afate. Mubona kuriya ngo ni munini agufasha. Ariko se afata ubwo Abanye. tuzajye mu mitsi ndebe kankora. Abasa mumeze mute? Amakuru se sha? Dore marine nkuru yacu. Aka kabwa se none si yari yarakabitse hera? Ako ngako ntumbaze nanjye, yo yari kari karaguye muri Karatahutse. Sha none se mwana utahukanye iki bro? Ni mwana konyine. Sha reka mubwize ukuri, dore wadusize dutsikiza none wallahi agatara karatse. Ariko reka mubwire. Nta kantu uzanye. Njyewe se sha njyewe icyo nzanye ni inkuru gusa ariko reka mubwire mwana. Zinsoka nye. Uzidusoka nayo. Zireba uyizi. Zireba iyi kamanayi mana. Reba. Iyi kamanayi. Aha. Uzidusoka nyine no None se mubanze mubwire uyu mucema se nta n'akabure yabacanze mu nta maso? kintu ari haragacenga. Ubundi amaso yari ibishirira none yabaye imyeru. Yala ubuse wabwira ngo aho wagiye n'ubundi iyo uruta ukibera iwanyu. Sha story rero ngufitiye mani sibyo? Urabizi ko n'ubundi njye sinjya mpereza umunwa warandenze. Icyamunwa n'uru ngufitiye story. Hajya mwa wa musista wateretaga ngo bamwitaga ndera kimwe umwe wo kwa Bisoso. Umwe ngo bita ngo Farida. Yalabi. None njye nibaza ikibazo mwana. Ese wamubonye? Sha urashaka kumenya hano namubonye. Namubonye ahantu ku kabutike urumva. Sha musista nyine mwana aragenda afata ubuntu bw'ububombo, ubuntu bwo kurya bwa home urumva. Aje avuga ati rero abwira umucamo wari gucuruza butike ati mwana nikopesha gatu. Ngiye kuramura ku kajamo ngo nijigo. Wallahi kakuyemo ibandari ry'ifaranga mwana. Kaba karamwishyuriye. Mpita mvuga ni tayari. Sibyo njye nababwira. Nababwiye ngo nta kuntu kakifata kuriya kadafite akandi kajyamo. Kandi ako ntikamvana. None rero mwana ibintu ndimo nkubwira sibyo? Ako gatipe dore karamuherekeje tone subuhi kamugeza ahantu mu kayira. Ariko mbabarira ako kajyama kangana gute? Njye Akantu umuntu yashyira mu zuru agapfuna. Umva ngo washyira mu zuru ugapfuna wadari. Ugashyize mu zuru keretse ushaka ko kajya kwicara mu nda kakazavuka igihe kigeze. Kuko ni akantu gato k'agasogoro ubundi ujya wumva twatwikira amabara. Abantu b'abakire nyine ngo bujuje ibandari bajya bakuza inyama mu menyo. Kandi byibura ako gati ni kanini kurusha ako kajama man. Gusa ariko nyuma y'ibyo, ubundi ni gute kanga umujama nkawe wigurira na fime ku wa kane sha, isoko riba ku wa gatanu? Ako gasisita mbaza ngo kari mu murima. Katumugereho. Mu murima. Ahantu ari urahazi? Wala, ubwo urumva naba ntahazi. Hazi neza. Ahubwo se ugira ngo ni kure man? Rero ukibivuga ubwo bwenge bwagiye kari mu murima. Ubwo bwagiye mu murima. Mbese arambwiye ngo aya ahari arahazi. Ese ko ugiye kumufasha guhinga? Kuva di kuva ryari mimi hasi hejuru azagukunda sha. Ubundi ni gahunda. Mwana ubwo ni katanga. Ariko kwanza te man, ubu ngubu ubwo busurira akamuhereza bwo kwishyura utuntu tw'utunyanya n'uki, ubu nitwo uzabura. Wowe wakora ku mihanda kabiri ntukishyure. Tugomba kugukoreshereza igikwe. Rero turamutse duteruye urura ahantu nka 2 miliyoni ntabwo byaba. Umva n'undi mushinga utazi wa muginga we, urumva wowe genda ujye uzajya geto yawe, sibyo? Njye n'abo bajama babiri twe tuzagenda tumukure aho azaba ari, tuzamukugezaho mu buriri. Ibyo ugomba gukora nawe urabizi. Noneho turebe ko azataha wafunze, njye nzashyiraho ingufu. Mwemereye indi bure ni ukuri kw'Imana. Wallahi none uyu munsi ndakigiye wallahi. None se uwo murima uri hema? Tuzagenda muri iyi nzira. Munkurikire. Soma uko muhagaze muri mu biki mwaje? Abasa nese ese wikohoha wa muginga we? Ese ugira ngo kari nakure? Dore bakabonye. Ko ntabwo bajya mwaje muri gushaka abagore. Oya bagutabye. Dore iyi ngo niyo mirimo yo ngo iwabo ngo bamusigiye ngo yo kujya ahinga na kariya kana. Se mwana bimeze bite? Ese wowe icyatuzanye ntacyo uzi? Cyasha nawe uba uri mu mandazi. Mureke akora ibye mwana. Umuginga arinda akara ni akazi. Ngiye kukubwira ibi bintu, niba usenga niba utanasenga simbizi, ubifate mu mutwe. Turi kujyana warangu waranyana, urabona mbaye iki? Urabona mbaye Ariko mana yanjye, kariya gahungu kagiye kutunanira, ubona kaje ibintu gasigaye kikoza wangu. Ureka kaze nubwo tukabaze ngo kaba kagiye hehe, ubuse nibyo katubwira. Akagahungu nitutagahagurukira kazanye ubucakura bw'uburara, ntazi iyo kayiva n'iyo bujya. Ngaho ibaze cyangwa umuntu ejo bundi ubonye bakuzaniye nk'abana. Ati mwakire dore n'abawe. Noneho nk'uko ariko wamubaza ati ubagiye he, akakubwira ati njye ntabwo bishinzwe, ugomba kumwicarira. Abana bo wenda none se ubu baje bamukoreye nk'imyumbati y'abandi cyangwa igitoki cy'abandi, ntitwaba dusebye? Ahubwo se ubu ngubu nk'umwenda yambara, ejo bundi hari umwenda yazanye, wigeze umuha amafaranga yo kujya kuwugura? Wapi. Amureke uzareba. Buriya ntigashyira kakaza kakatugeraho tukatake tukabaza iyo kaba. Njye ngomba kumubaza nuriya mwenda ejo bundi aho yawukuye niba atarawanuye. Ase warawumubonanye? Njye narawumubonanye, ndaza kukwereka urebe gusa. Ibyo bibaho ahubwo wagira nandwe kazana. Kumva sano mufite umutima mubi. Mbe musore uvuye? Nagiye gutembera. Gutembera? Kambe parike da. Harika nyine uzatubwire neza ahantu wazindutse ujya wagira ngo ni wowe bahaye rubunga. Ese ko urumva utangiye kumbwira nabi aka kanya dupfuye iki kandi? Uko musore, iyo ubona uzinduka ubunga umunsi ukakwiriraho ugira akazi nyabaki tutazi. Se wabonye akazi ntiwatubwira ma. Ariko gutembera ubugira ngo ntirwa hano mu rugo ndi gukora. Mwebwe mwajya mureka ibyo ngibyo. Ntabyo gutembera mana, abasore bo muri iyi minsi mufite ingeso. Zibiki? Ubona umuntu yirirwa kurengera ukagira ngo ntutunaniye. None se kuba wadusize hano basi uba wanatubwiye ati ngiye hariya hirya nimunkenera mumpamagare kuri telefone tumenye nawe uherereye. Ariko se hirya ahantu hose wa hose mwenda wazanye nkuba wawukuye ntukorera amafaranga. Turakubajije tuba wiriwe he ngo nta kazi tuba twaguhaye ngo ugomba kwigendera. None se uriya mwenda wawuguze iki? Uzi ko mama hano ari kuguha amafaranga ukajya kugura umwenda nkawe nk'ubu wawukuye he? Ariko ibyo kumbwira ngo nawuguze iki amafaranga se ubundi aho njya Iyi naho myambaro ntabwo tuyikeneye nk'umusore. Ese ni imyambaro nyabaki y'umuntu w'umusore? Mwese batwaye. Ubwo urabona ntacyo dutwaye. Urara wadukanye wa mwana w'umuntu. Ejo tukabona bazanye wibye ahantu. Tukabona umuntu araje ati umuhungu wa Nyirahinda. Ibyo ntabwo tubikeneye rwose. Ibyo se ninde wababwiye ko yanabikora? Hari n'umwe murabona hano muri uru rugo nyine tugomba kubikumira. Icyabitwemeza ni uko ugenda nk'ikiraro utazi nimba ndi nk'ikiraro ubwo tegereza ahantu ugiye koko bibaho. Ariko so ngiye nzagenda nsohotse hariya hirya nigire mu gasantire ngo ngiya ibyo se ubwo urumva ngiye ibyo ngibyo. Ufite no kutubwira ati ngiye hano hirya gukina biyara ariko. Kandi mama nawe ndi kumva muri iyi minsi utangiye kungora. Arakugora. Kuki utanatubwira ati ngiye hariya ku kibuga gukina n'abandi basore? Nawe uceceka ariko urabona reka na mushiki wanjye akifata kandi. Umva njyewe baba we ntabwo iyi myenda ngiye ngomba kuyigucaho. Niriya shati umbwire nako nawe yaguye. Azantwikire imyenda uzayigura nimba uzi aho mba nayikuye. Nimba uzi aho hantu rero atazi aho yavuye. None se ubundi abazi yuko. None wowe kuki utanyubaha ubona ntari umuntu mukuru kandi ugomba kumenya uburenganzira bwawe. Naho hantu niho nshaka kumenya aho iyo myenda ntayigura nawe urabyivugira. Uri kundeba akabona mbaye iki? Ndi kubaza iki kitari kumva. Njye ugeze gute? Ongera. Ndagira ngo nkubwire ngo ibi bintu nabifate mu mutwe. Niba uzi kunyanza nanjye nkongera kugira agahungu na kamwe nkubonana cyangwa nkumvana, mwese nzabica. Kandi ibyo ngibyo ubifate mu mutwe. Amaniga nturi kuyabona, uza kuguterura n'ako kantu k'amafuti. Harya ngo ni akantu kareshya ubona wakuvuga ngo kareshya gake, ni akantu kagufi none ni isogoro. Ubundi ikintu bita isogoro igumba. Ako gahungu ndi kumva kangana nk'intuzi y'ifari umuntu aterekaho, ntongere kumva uri kumwe nako witwa ngo waranyuze. I swear nzababurisha burundu kandi by'iteka ryose. Igicucu urakibwira ntikivuga ariko ubundi uhabwe undi muntu. Ako kantu kabwira ntongera kukumvana nawe. Iwanyu bazakwibagirwa kandi n'igihe. Umva nkubwire rero, umwana igihe cyose yumvira ababyeyi. Niba tukubwira si byo tutatwumvira. Ariko somba nagusuzuma ariko utangiye no kumvugisha. Sindana ryo wasanga mwana ariye cyane nimba mutatetse sinanabizi. Ariko mama nawe sinzi umuntu ukunda kunteranyaho. Ngewe ibiki ngiye ko nza kubigucana Ni akazi na mama wawe by'akarere genda byikorera we. Harakinguye cyangwa? Harakingurwa se nande? Reka harakinguye. Banyicire mu gikari ibindi Iyo byose. nca mu gikari. Ariko amatwi Umva, ugomba kubyumva. Ubufungure. Reka mparike kandi igare mu wisubire. gikari, ibindi byo muhaza kubimbwira. Wisubireho. Urakwisubiraho. Nyine ubwo musigara ngo wasanga. Wowe wisubireho gusa, nicyo kintu nkushakaho. Nta kibazo, ariko nta Ngewe uri kurabimbwira neza mu kanya, iriya mwenda ngenda gushaka umuntu udakorera amafaranga yawe ukwihe. Sawa. Urahamaze se? Papa n'abantu we hashira. Nkono ngwambwiye ko usigajeho akantu gatoya. Wenda ejo nzahama. Uzahama? Ariko mfite n'ubwoba bwo gusoma. Kubera? Ubu yewe n'ishyano. Ishyano se kandi ry'iki? Ibirara byansanzeyo bishaka no kunkubita. Ibirara? Nareba nabi ntaho nzasura n'ubundi hari hasigaye nta nyungu yaho, nta ndi ku mutwe hatajyanira. Oya, uzagenda ukamareho. Wenda Ariko nanjye uzaza nzaba tujyane. n'igihe nzaba nagize imbaraga nanjye ejo tujyane. Nutaza ngo tujyane ntaho njyana. Nimbyuka nagize agatege nzaza tujyane, nta kibazo. Reka tugategera aha ngaha. Kandi reka Dore dore ni kariya rwose kameze nk'akabuye abasa tugerayo. Mupanure ma, mupanure, mupanure gusinzira sha. Ese birakura mwana? Aka ngaka rwose niko nakubwira. Aka pe Gupima n'ibiro 5. Ahubwo se ibirobo yirimo wakabwira iki nyuma y'uko tugafashe? Gira ibyo ukabwira wowe rwose nkaho kabwira. Uri kumbwira Beyone. Panura we, igira hafi aho ngaho boss mwigiye. Reba hano sha, urareba inyuma uriya uramushaka he? Ibintu ngiye kukubwira urasabwa kubyumva ntihagire akantu na kamwe kakubisoba. Turi kujyana uriya mukobwa uramureka cyangwa ufite.